ubwiza ntabwo bugurwa kandi ubwiza iyo uri mwiza abantu bose barabivuga, barabibona, baragutaka, barakuvuga ahantu hose aho uciye barabibona, baragupostinga ndetse hari n'abakwitirira ku ma social media n'ahandi. Iyo uri mwiza nawe ubwawe akenshi ubizi, dore yuko mu byo ubwirwa na benshi iyo bakubwira ko uri mwiza nawe ubwawe ugenda ubyumva. Uyu tugiye kujya tukubwira ni umukobwa mwiza, ni umukobwa mwiza uzwi n'abantu bose, ariko bamuzi ku izina, bamuzi ku mafoto, ariko ikigaragara cyangwa se igiteye inkeke ntabwo bamuzi ku isura. Abenshi baramwitiriza ngo bariganye, abandi bakavuga ngo njyewe nahuye nawe ahangaha, ariko nta muntu n'uyu n'umwe uraza ngo avuge ngo dore ifoto yanjye nawe turi kumwe, dore nguyu njye nawe twari twahuye. Ni umustar ukunzwe mu Rwanda kurusha abandi. Ashobora kuvuga ngo umustar ukunzwe kurusha abandi mu Rwanda, buri wese agira umustar we, buri wese agira uwo akunda kurusha abandi, ariko tuzi abastar bakunzwe hano mu Rwanda. Reka dufate wenda nk'umuhanzi Meddy, abantu benshi baramukunda ndetse bakubwa baramusarira. Reka dufate wenda nka The Ben, Bruce Melody n'abandi, abo ni abantu tuzi bakunzwe kurusha abandi hano mu gihugu kubera showbiz cyangwa kubera umuziki. Ariko nabo uwaza ngo yihandagaza imbere yawe akubwire ngo njyewe nahuye n'uyu mukobwa yaba kubeshya. Amazina ya nyayo yitwa Kirenga Fiona, cyangwa se we akunda kwita Yorode Queen. Ni umukobwa mwiza w'ikimero, dore yuko yagiye kenshi yerekana yuko ari mwiza kuko abicishije mu mavideo ndetse no mu mafoto. Mu buzima bwe kugira ngo yamamare yabanje kugenda postinga amafoto, ndetse ahangaha ntabwo wakwibagirwa uwo bita Decat Babalao cyangwa se uwita Decat kuri social media, aho bagiye bavuga yuko ari ikiremwa cyaremwe na Decat, cyangwa se ari amafoto yagiye ubwe abasha gukora yifashishije ubwenge buhimbano cyangwa AI, ariko yaje kuva noneho ku mafoto atangira kugenda noneho yerekana yuko koko ari umuntu ubaho wa nyawe, abikishije mu mavideo ndetse rimwe na rimwe ari kumwe n'abandi bantu. Abandi bati yo wa mukobwa koko abaho. Abamwitira ni benshi, dore yuko hari abajya wumva babitira bavuga yuko ngo waba ari Rwamagana, abandi bakavuga bati njyewe twariganye muri segonderi, ariko twaje gusanga bose ari ukubeshya. Yorode Queen ubwe higize kuvuga yuko ashaka guhura n'abantu umunsi umwe, ndetse rimwe ashyiraho n'amafaranga buri muntu wese agomba kwishyura. Ahangaha hari ku munsi w'isabukuru y'amavuko ye, arangije aravuga ngo njye nshaka guhura n'abantu, ndetse abantu tuza guhura baraza kwishyura amafaranga ya naya, ariko byaje kurangira abantu ngo bahageze aho yababwiye baramubura. Yorode Queen ubwe agenda atangaza yuko akunda kubaho mu buzima bwe bwite kandi ubuzima bwubashywe na buri wese. Ati njye mu buzima ntabwo nkunda akajagari, nkunda kubaho njyenyine. Igize gutangaza amagambo akomeye avuga ati njye mfite amafaranga yanjye, nta mukobwa n'uyu nguyu n'umwe undusha amafaranga, yewe nta n'umusore n'umwe ushobora kuza ashukisha amafaranga. Ati amafaranga mfite nta muntu n'uyu n'umwe waza agira ikintu ambwira. Ni kenshi igize kuvugwa mu rukundo n'umuhanzi Drake cyangwa se Drake wo mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse binavugwa yuko ari we babyaranye umwana. Abenshi batangiye kuvuga bati se uyu mugore ntagabaho, abandi bati ni AI. Ariko byaje gutungurana uyu mugore afata ifoto agapostinga yerekana yuko atwite, maze n'amagambo ayiherekeje, ndetse nyuma yaho aza kuza kwerekana umwana w'uruhinja mwiza cyane, aramupostinga kuri social media ye akunda gukoresha Instagram, maze yerekana umwana mwiza cyane, ndetse agenda postingaho n'amagambo. Abenshi bakagenda bavuga ngo uyu mwana ni wa Drake, ariko nawe yagendaga rimwe na rimwe apostinga yabaza bakunze cyangwa se bamubaza ati niwe muntu ukunda kurusha abandi, ati ngiye nkunda Drake. Ariko hari n'igihe rimwe yigize gushyira hanze ifoto ari kumwe n'uyu muhanzi w'icyamamare, ndetse ukunzwe n'abatari bake. Abandi baravuga bati wow, kuko bya nibyo ntabwo umukobwa yikina. Magingo aya ngaya ntabwo Yorode Queen bizwi ahantu. Abenshi bakunda kuvuga yuko Yorode Queen aba mu gihugu cya Dubai cyangwa se muri leta ya Dubai, abandi bakavuga ngo Yorode Queen aba muri Amerika, abandi bakavuga ngo aba ahantu runaka i Burayi cyangwa n'ahandi. Ariko abenshi batangaza yuko uyu mukobwa aba mu buzima butuje, aba mu buzima bwiza kandi buhenze, dore yuko amafoto ye akenshi akunda gupostinga bari ahantu hahenze, afite amayoga ahenze, ndetse amafoto nk'iyi ngiyi ndamurimo kureba ubona ko ni ifoto yifotoje ari ahantu ku mazi ku nyanja. Ni umukobwa ufite amafaranga, ni umukobwa werekana yuko ari umukobwa umwe mu bakobwa b'abakire kurusha abandi kuri isi. Ariko ikintu gitangaje, ese koko Yorode Queen nta muntu n'umwe n'uyu barahura? Nakubwiye ngo nushaka ubaze no mu bastar abakomeye mu Rwanda, dufite ibiganiro bya showbiz bikomeye, haba ku maradiyo, haba ku mateleviziyo. Nta muntu n'uyu n'umwe natubwira ngo
Yorode Queen naramutumiye muri studio twagize ibiganiro bya showbiz by'abantu bakunze nk'aba Ari Sudi n'abakiri mu Rwanda Mike Karangwa muri za Sunday night, ariko nta muntu wigeze avuga ngo ngewe Yorode Queen twarahuye cyangwa basingira nimero ye. Ariko Yorode Queen ni umunyarwandakazi ndetse n'ibikorwa by'u Rwanda arabishyigikira, dore yuko mu matora aherutse ya Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagiye apostinga yambaye umupira w'ishyaka rya RPF Inkotanyi ndetse yerekana yuko ashyigikiye umukandida Paul Kagame. Kindi Yorode Queen ni umwe mu bakobwa bakunda gupostinga bavuga yuko ari umunyarwanda, ndetse kuko n'ibikorwa bye byinshi byerekana neza igihugu cy'u Rwanda cyangwa isura y'u Rwanda, akenshi agenda yerekana yuko rwose ari umunyarwandakazi. Ariko ushobora kwibaza ngo ese uyu mukobwa uko hari umuntu n'umwe bigeze bahura? Ese niba nta muntu n'umwe barahura kuko abenshi bakunda kubyibaza koko abaho, ese niba abaho abahe? Reka tureke kubavuga yuko yavuye waba ari Rwamagana mama we bamuzi cyangwa se biganye muri secondaire, ko hari igihe kigize guhwiswa kivuga yuko ngo impamvu adakunda kugaragara cyane ari ubugome yigeze gukorerwa n'umukobwa ngo biganaga, gakaza kumujomba umusimari ibintu nk'ibyo ngibyo, ngo bityo ngakabara cyane ngo yamugira icyo yuko ngamurusha ubwiza. Ariko ibyo ngibyo byose nebivugwa n'abantu, kuko Yorode Queen ubwe nta muntu umwe araha interview ngaze ngavuge ngo ibi ngibi nibyo byarabaye. Oya, we apostinga arimo kwirira amafaranga, apostinga yibereye ahantu ku mucanga, apostinga yibereye ahantu ku nyanja, apostinga mu buzima buhenze cyangwa se mu buzima bwiza. Uyu mukobwa utajya yiburira n'ubu ngubu yongeye kubica biracika, ndetse kuri social media aho yashyizeho post abantu benshi bagiye bakomeza gusa nkaho batekerezaho amagambo menshi mu rurimi rw'icyongereza, ariko turi gushyira mu Kinyarwanda. Yavuze ngo nowadays think you supposed to purchase papa I got more money than you. Ahangaha ari mu kuvuga ngo se abwira abasore muri rusange, yari mu kubabwira ati abasore b'ubu ngubu batekereza yuko umuntu abirukaho ati kubera amafaranga, ati gusa amafaranga ngiye mfite menshi kuruta yawe, cyangwa ngiye mfite amafaranga menshi kuruta yanyu. Ahangaha ari mu kugenda abwira abasore cyangwa se abagabo batekereza yuko umuntu ashobora kubirukaho kubera yuko abashakaho amafaranga, aho yari mu kugenda avuga yuko we afite amafaranga menshi kuruta yabo. Rero ni kenshi byagiye bivuga yuko uyu mukobwa afite amafaranga, ndetse ari umwe mu bakobwa bafite agatubutse, dore ko hari amakuru yigize kugenda avugwa bavuga yuko uyu mukobwa yaba akazi akora cyangwa se akazi yihebeye ari akazi ka trading. Abantu ngira ngo benshi bakora ibintu bya forex barabizi, ni kwa kundi abantu bacuruza amafaranga ariko yo kuri internet cyangwa se yo kuri murandasi, ibyo bita amacoins. Ngira ngo benshi murabizi, ushobora kugura ama bitcoin. Rero ibyo ngibyo nibyo uyu mukobwa yihebeye. Abenshi banavuga yuko ibi bintu bigira amafaranga ndetse menshi, dore yuko hari amafaranga ushobora gutunga ndetse na banki y'igihugu uherereyemo ntibashe kuyakontrola. Abantu benshi bagiye bavuga yuko ariko kazi Yorode Queen yikorera cyangwa se ariyo mafaranga menshi avuga afite, ariko ibi ngibi ni ibivugwa n'abantu. Ese kuko weho udukurikiye kano kanya Yorode Queen uramuzi? Ese koko udukurikiye aka kanya Yorode Queen waramubonye? Ese ni iki gituma Yorode Queen atagaragara mu bantu cyangwa se atavuga ngo wenda ahure n'abantu, wenda atange ama interview? Kuko nigeza ko umuntu bahura bwa mbere na Yorode Queen, uwo muntu yafata ifoto, kandi uwo muntu yaba ari we cyabamare cya mbere mu Rwanda, kuko yagiye posting indirimbo z'abahanzi akunda, yagiye postinga abantu akunda kurusha abandi mu Rwanda, ndetse yagiye anavuga amarangamutima ye ku bahanzi nyarwanda, indirimbo cyangwa se uburyo ababona. Ariko nta muhanzi n'uyu n'umwe wo mu Rwanda bari bahura, kuko niyo baranahuye ntabwo tubizi. Ubundi baravuga ngo nta foto nta cyabaye. Niba batarahuye ubwo ntaho nuko batabonanye. Yorode Queen abaho abahe? Ese niba abaho kuki atagaragara? Ya muri comment utubwire, cyangwa nabo wasanga mwarahuye, yase muri comment utubwire ese kuki Yorode Queen atagaragara? Ese weho wenda mwarahuye? Jya hasi muri comment utubwire niba Yorode Queen mwarahuye, cyangwa utubwire Yorode Queen impamvu atagaragara, cyangwa icyo ubona kituma adashobora kugaragara muri showbiz, dore yuko ari umwe mu bakobwa bashobora gucuruza, yewe n'igihugu cyamukoresha rwose, kuko nk'uyu nguyu umugize ambassador wa Visit Rwanda rekeza yuko yacuruza. Uyu nguyu company zose zikomeye zo mu Rwanda aramutse agaragaye, rekeza ko nta company nimwe itamukoresha, haba mu kwamamaza, haba mu bindi bikorwa byose bigendanye n'uburyo bwo gukorera amafaranga, kuko isura ye ubwayo iracuruza, ndetse n'izina Yorode Queen ubwaryo
ubu aho rigeze riracuruzwa. Ciao ciao, duhure muri comment naho mukanya.